Bruce Kendo wanyu nk'ibisanzwe. Icyo mbibutsa ni ugukora subscribe byonyine, ni kuri Bruce Kendo, share ndetse na comment, ukibuka gukanda na like kugira ngo turebe ubusobanuye bwacu butugereho amahoro. Reka turebe ngo kameze gate. Dutangiranye n'umusore uryamye, razoominga umusirikare. Mujye mwubaha abasirikare. Na mekinga wa mbere, wa kabiri, umva isasu, wa gatatu. Rahaguruka iyi hasi imodoka, umva amasasu, umva amasasu kavuyemo, barakamena. Iyi komeza imbere, darasa indi modoka. Nayo arayisoza. Kagabo shyiramo, kamena indi yaramucitse. Sore yegera imbere kuri speed ya danger, abasirikare ntibabaye harya kava iyi, shyiramo indi magazine, rangije zoominga, dasa rarasa. Iyi Bruce Kendo wanyu nk'ibisanzwe. Kagabo rakamena. Musore afite umwitozo koko. Raka dore umusirikare, urugamba yararusoje. Ni Bruce Kendo wanyu nk'ibisanzwe, mbibutsa gukora subscribe.